iyo haba ari naha mu Rwanda uburyo bateguraga match turabizi. Yemwe na kera n'abatoza hano umukinnyi wenyine bahaga uruhushya rwo gusohoka muri camp yabaga ari Olivier Karekezi. Nawe nuko Olivier buriya n'umujyanja yarabwiraga ati coach ndategura Olivier yabaga agenda ariko bazi ngoragaruka sangapi agiye na cya kimodoka cye. Olivier ni wabonaga asohoka kapiteni akagenda akagira gute ariko yabaga ari mu kazi buriya Olivier abari hatari. Ariko nuko uvuga ngo niba bigezaho umukinnyi arara muri kabari ushaka makuru noneho reka nabikubwire nubwino nuko nanga guteza akavuyo nako kabaraho barimo ariko nahazi muri ako kabari muzashaka umuntu apereza makuru kayenze ako kabari ndakazi kayenze hari namakuru avuga ko batabavuga bose njyewe ntabwo najya kuvuga sinajya kuvuga ariko amakuru mfite umuntu yanyihamagara nimugoroba arambwira ati ngwino ureba ahantu bari bari hari n'undi muntu bari kumwe umuntu amuvuze hano byaba icyari dufite match reka twikaro bamwe tubireke sibyo ati mwaramutse Karenzi munakurikirane neza ngo idea statement yanditswe mu izina rya Yoka avuga ko nta kibazo afitanye na buri muntu muri equipe hari n'amakuru afununu zivuga ko atari we wayanditse ahubwo yanditswe n'umwe mu banyamakuru bakorera hano mu Rwanda abanyamakuru bo iyo si mpimbano iyo si mpimbano yo ntiyafata umuntu bavuge ibyo nibyo birego tujye tuvuga narababwiye abanyamakuru ibi nibyo nicyo tuvuga umuntu ashobora kwandikira umuntu amubeshyera nubu se yo ruke wa mugana reze akavuga ati dore bampimbi narababwiye mujye mushungura ibyo tubabwira nibyo tuvuga ku nyungu zacu dushobora kubayobya rwose none se abanyamakuru ko bahagurukanye n'ikipe abariyo hari na radio ifite yo babiri bigeze batangaza batara hari umukinnyi utajyanye n'ikipe gutya na gutya wabitangaza se kugera hariya bakavuga bati ahubwo ubu turi bamwe nababwiye bamuze gushaka n'inshingano zakujyanye gushaka n'inshingano zakujyanye ntuzivuge icyo nicyo reka mbabwize ukuri hari amakuru avuga ko mbaya mbaya tugishakisha avuga ko n'umutoza ataraye muri kampu njye nta turacyashakisha tuzabimenye turebe uko bimeze ubwo tuzabibabwira ntabwo tubihagaze ariko n'ubundi umutoza burya umutoza no kurara muri kampu nta kibazo kiba kirimo ashobora no gutaha akajya mu rugo yitegura kugenda ikibazo hari abo uba wasize ni bande babiri ubundi abatoza bari seriye atubiye ngo Haruna na Muhadjiri se basinda ari abayisilamu nyumvira noneho mwoka zara uramba bajamba bakubwira ko umuntu wari wicaye iruhande rwe oya yageze yahubwo ari wasinze kurusha nyirubwe ari kosha genda kabisa amavubi we ubuze turatsinda ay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 
none se ko nawe beza badatsinda bigashyira mikipe ya kabiri reka tunajyeho 11 probably na bishobora kuzamo 11 turayishyiramo reka tubanze kuko jewe yanteye agahinda kumbura ko turi butsinde ubona Fabrice ninde ninde ni fiakire fiakire mwiza muri mu fiakire fiakire aje kujya mu izamu rukundo deni izamu arabanza mu fiakire mu izamu ariko se kugira iyo naze mvuga ya mace nkingiye ubuhake nta nubwo ashobora kukina vi burayi ategerwa taifa ngahe basi fiakire aramwicaje ibaze abantu bakeneye kumubona wenda fiakire turamuze muri championat muzamu mwiza wese buhake arahari niwe wagiye nta nubwo bamukinisha ntashobora kumukinisha kubera ko amukinishije habibara amukinishije habibara I'm going to go to the house. Nyuma y'iyi kampeni si wateguye amavubi yasanze arimo aho ibibazo bihari ajyamo nyuma y'icyumweru kimwe ajyana n'ikipe muri Maroc ubukwe bwanjye match ya Kenya nirangira nibwo ntangira kubara manda nshya ku kipe y'igihugu
ibiri byo kubwira ngo iki president ategereje iki kugira ngo akore impinduka mu byose birabatabireba hana ariho ndakubwira mu byose n'ariho ngiye gutangira manda sha aruna yakuye aruna yakuye nanda ku kibuga mubwire uwamamagaye ibyo yambwiye ibyo simbizi akimuza cy'indege agaruka ibyo simbizi nkora makuru arasinyaze yaje uno yamenye yaya abanyarwanda yambwira wa mukuru eh yakuye nanda ku kibuga cy'indege ibyo simbizi hana mugongo papa eh nta mugongo icyo mubwira ngiye nibwo ngiye gutangira kureba manda Prezida Olivier yarageza abiri yarantunguye bose reka so ushaka ari gukora iki kuri amavubi yarantunguye ndabyemera taifa yari gukora iki kuri amavubi yamanye ibibazo umva nkubwira impamvu mfite ikibazo yari gukora iki umva impamvu nkubwira mfite ikibazo kuri Olivier sinyabaye ko yasimbuye General Sekamana kandi byo ndimo musaba gukora byananiye general kugeraho atanga imibare gura aragenda naye sije baramukurikira general byaramunaniye ananirwa kwibagararaho ananirwa aravuga ati okay ndushijwe gatuza ndakiye sibyo bafise general ariko urije atandukanye afite icyo atandukanye n'abandi bantu bayoboye Ferwafa aho nari ntegereje nkaba barimo nkibona kugeza uyu munsi ishinga atandukaniyeho n'abandi bayoboye Ferwafa ni uko babirobingiye barabishaka baca hasi bashyirwaho ku mpuhwe z'ababashyizeho Olivier yarabisabwe Olivier si umuntu wo kujya kwinginga ngo mbe Perezida wa Ferwafa ni umugabo ufite aho agejeje ubuzima warenze uruhombero udafite ahandi ashakishiriza ufite business iri stable ishobora kumutunga ikamubeshaho n'umuryango we uko abyifuza kugeza igihe Yesu azazira sibyo cyane so yaje muri ibi bintu abisabwa kugira ngo aze atange umusanzu iyo wabisabwe rero nawe ushyiraho imirongo niba musaba gukora ibi niba musaba kugera kuri ibi nanjye ndasaba ibi ntabwo waba wansabye gukora ibintu hanyuma ngo unyitambike ndare aho ngaho sinarara kabiri ntabwo bishoboka nakubwira oke ikigaragara urabyishoboreye so wanzanye ibintu wakabaye nawe ubyikorera reka mbikurikire ukomeze ubikore otherwise mu nzira nkore kuko ibintu mbikora nshyiraho umunyamabanga wanjye mpindure umutoza w'ikipe y'igihugu nzane direkiteri tekinike ibyo bisaba amezi angahe kugira ngo umuntu abikore niba se uri Olivier umugabo uhagazeho waje gutanga umusanzu wawe niba hari abakwitambika ibyo ushaka ntibikorwe kubera iki ukomeza guceceka none se ibyo ni ibimenyetso by'uko Olivier azatugeza ku byo twifuza wanjye yabo niba ugomba arakomanda itangire ni iki kibitwereka nyuma y'uyu munsi niba ugomba arakampeni itangire ntabwo bishoboka njye nagameza biramaze ku bibazo baciye umugani ndawusubira byari bihariya amaboko atazaguha ntabwo biroshye ibi ngibi Olivier yasanze umugabo uhagazeho nashyireho imirongo avuga ati niyo bagashaka ngo umunyamabanga ni muri iyi manda yagiye gutangira uretse ko ari gutangira kampeni ndashaka umunyamabanga umeze gutya